Reka ngushimire cyane udukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamare TV. Nizere ko umeze neza cyane. Umeze neza rero natwe tuba tumeze neza. Niyo mpamvu rero buri gihe tuba tuzi kugira ngo tubagezeho amakuru y'imyidagaduro abagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze ya kubungure inkuru ufite cyangwa se inkuru nakubwira inkuru iri kuvugwa ku muraperi cyangwa se umuhanzi umwe mu bantu bakunzwe umwe mu bantu bubashye cyane umuziki wa hip hop ngo nta wundi bamwita Jay-Z bamwita Jay-Z cyangwa se umwite Jiga cyangwa se umwite Papa IV Papa Blue IV cyangwa se umwite umugabo wa Beyonce Jay-Z rero yishyura uburyo abo mu muryango we bamurembeje bamwaka amafaranga hari igihe tubona abantu batunze amamiliyari cyangwa se batunze ibifaranga umurundo ibi ngibi batubwira cyangwa se tubona bandika kuri interineti bakagira ngo buriya kugira ngo asohore igiceri gike cy'ijana cyangwa se kugira ngo azaguhe amafaranga ye ni ibintu byoroshye mu biganiro by'uruhererekane bisigaye bikorwa n'umunyarwenya Kevin Hart cyitwa Hart Hart atubwira ibyamamare bakaganira ku ngingo zinyuranye aherutse gutumira umunyamuziki ufatwa nk'umwami w'injyana ya hip hop uyu nguyu ntawe ni bamwita Jay-Z amubaza ibintu byinshi byerekeye urugendo rwe rwa muzika ubuzima busanzwe n'ibindi bintu bitandukanye Jay-Z rero yagarutse ku buryo ababyara be n'abandi bantu bo mu muryango we bamurembeje bamwaka amafaranga uyu mumiliyoneri yagarutse ku buryo babyara be n'abandi bantu bo mu muryango we bamurembeje bamwaka amafaranga Jay-Z tuzi utunze za miliyari uyu mugabo rero yabigarutseho avuga ko amafaranga ashobora guteza umwiryane hagati y'inshuti ndetse nakumuza ku buryo ushobora gutera imbere kuruta abo mwabanye cyangwa se muva hamwe cyangwa se muva indimye hamwe bikagaragara nk'ikibazo kuri we mu magambo rero Jay-Z yagize ati tugira imiryango hari ubwo ujya mu rugo kwishimana n'abaho ukeneye kuruhuka mu bwonko mubyara wawe agahita akubwira ati nkeneye amafaranga make nzakungukira icyo gihe uhita umubwira ko bidakorwa muri ubwo buryo nk'umubizinesimani nk'umuntu ukorera amafaranga cyangwa se nk'umuntu ushaka amafaranga ntabwo umuntu yayikubwira ngo nkeneye amafaranga ya n'aya cyangwa se nguriza amafaranga uhita umubwira ati akira nk'umuntu ukora bizinesi ati ntabwo bishoboka Jay-Z rero yavuze ko biba bigoye kubimwumvisha cyangwa se kubibumvisha aho ngaho mu miryango bo bahita babifata nk'aho atabahaye agaciro ibyo abona bitari bikwiriye gukorwa muri ubwo buryo aravuga ati niba umuntu aguhakaniye niba umuntu akubwiye yuko ugomba guca muri izi nzira kugira ngo ubone ifaranga rye ntabwo wagakwiye kubifata nabi cyangwa se wenda ngo umurakarire kuko hari inzira bicamo kugira ngo ayo mafaranga nyabone nawe hari inzira biba bigomba gucamo kugira ngo ayo mafaranga uyabone aha ngaha rero Jay-Z yavugaga kuko mu muryango we bamaze kubona amaze kugafata cyangwa se amaze kwitwa umumiliyaridi cyangwa se umumiliyoneri ubundi bagatangira bakajya bayirirwa bamusaba ibiceri bamusaba amafaranga ariko ati nayo ntabwo ndayaba mu bindi rero yavuze Jay-Z harimo n'uburyo yagurishije imigabane y'uruganda rwe rwitwa isopspeds ruzwi nka alma de brignac rukora champagne ashaka kugaragaza ko hari ubwo gufata ibyemezo runaka biba bishingiye kugena ibikwiye mu gihe runaka yatanze urugero kuri steven job wari ufite umugabane ungana na kimwe cy'ijana mu ruganda rwa apple ibyo abantu batahaga agaciro ariko ugereranyije na ku uruganda rufite bahita ubona yuko rimwe ku ijana ari umugabane munini cyane atari ikintu gitoya kuba steve job yarafashe rimwe ku ijana muri uru ruganda rwe yatangiye rwa apple uyu muhanzi rero yagize ati twatojwe kureba ijanisha ry'ikintu utunze ariko mu by'ukuri ntabwo icyo utunze ari cyo cy'ingenzi kuko ushobora gutunga ijana ku ijana ariko rikaba ubusa yavuze ko kugurisha imigabane ye byatumye agira imikoranire yagutse n'abandi bituma ubucuruzi bwe burushaho gutera imbere Jay-Z yavuze ko kandi ku bijyanye no gufatanya n'abandi mu muziki ahanini biba bishingiye ku mubano afitanye n'umuntu runaka cyangwa bagahuzwa n'impano cyangwa se umwe akaba yabimusaba aha ngaha yavuga rero ku
ushaka gukorana nawe yaba collab yaba indirimbo cyangwa se ku bindi bintu bitandukanye harimo na business, yavuze ko ku bijyanye no gufatanya n'abandi hanga bishingira ku mubano afitanye n'uwo muntu cyangwa se uburyo basanzwe baziranyemo cyangwa se impano umuntu yifitemo, bikaba ari byo bishobora gutuma cyizi yakorana n'umuntu uwo ari we wese wifuza kuba yakorana nawe umuziki cyangwa se yifuza kuba yakorana nawe business mu bundi buryo butandukanye. Kandi yavuze ko kuba yarahindutse umubyeyi byamuhinduye cyane, kuko akenshi aba araje inshinga no kugenera abana be umwanya uhagije kuruta ibindi bintu byose akora. Uyu mugabo Jay-Z aravuga ati kuba umubyeyi byatumye ari cyo kintu cya mbere nitaho kurusha ibindi byose. Jay-Z kugira ngo yite kuri business ye, kugira ngo yite ku bicuruzwa bye, kugira ngo yite ku muziki we, arabanza akita ku muryango. Jay-Z rero ni umwe mu bagabo biyubashye cyane, ni umwe mu bagabo bafite amafaranga menshi, ni umugabo wa Beyonce, akaba papa wa Blue Ivy. Ni umwe mu bantu rero batunze akayabo ko ubu ngubu arabarirwa muri biliyoni imwe y'amafaranga y'Amanyamerika nk'uko Forbes ibitangaza. Ni umwe mu baraperi batajya bavugwa mu nkuru mbi ku muryango we, kuko kuva yashakana na Beyonce muri 2008 kuva bakwemeranya kubana nk'umugore n'umugabo, eba ntabwo umuryango wabo urumva uvugwaho bya bindi nyine dusanzwe twumva mu bastari cyangwa se abandi bantu b'ibyamamare ngo batandukanye ngo byagenze gutya ngo mu rugo rwabo ngo harimo ibibazo n'imwe. Kareka kwa Jesus ntabwo ushobora kubyumva kwa Jesus na Beyonce. Kuri ubu rero bafitanye abana batatu, nakubwiye harimo uwo bita Blue Ivy Carter, bafite uwo bita Sir Carter, hakaba n'uwo bita Carter ariwe baherutse kwibaruka. Amazina ya Beyonce rero yuko amazina ya Jay-Z yuko rero bamwita Sean Carter Carter. Umuziki rero yamamaye nka Jay-Z ni umugabo w'imyaka 52 yavukiye i Brooklyn muri New York na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka mbashimire cyane rero mwese mukomeze gukurikirana kuri YouTube channel yacu Ibyamamare TV. Nizere ko mumeze neza, iyo umeze neza nari utwe rero tuba tumeze neza, ariyo mpamvu tukugezaho amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'ibyamamare abagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Njye banyita Gasake Gasaza Gasasu kana kazi gusoma amakuru kihuta. Akuru yacu rero nakagaruka ukagikuraho urushinge cyangwa se ngo ugiye kure. Ibiganiro byacu byo bihoraho, wayidu waridazi yewe.